nitwa Agustin Bararendeza. Ndabivuga mu nshamake. Nitwa Agustin Bararendeza. Maze ku isi imyaka 57. Navukiye mu rugo rw'abantu bitwa abapagani. Nta dini bari bafite. Idini yabo yari ya Rutindangezi na Nyiramukiga, Umukingamondo, Igasebe yakurwa ingona ariko muri Butaro. Niho Imana yabo yariri. Muri 62 ndabatizwa mu itorero ryari ryashizweho mu Katolika ariko ntabihisemo ndi umwana. Kuko inama ya leta na padiri byari byavuze ngo umuntu utagira idini naramuka apfuye cyangwa agapfusha ndazabona ahambwa. Ubwo rero kubera yuko data yaradufite turi babiri aratubwira ati bana banje umunsi mwapfuye sinzabona aho kubahamba. None rero ku cyumweru ni mu misa kugira ngo nzabone aho mbahamba. Rero niyiswa Agustin ngo nzabona aho guhambwa. Ariko buriya ndashima Yesu yuko ntahambwe yo rwose. Ubwo rero izina rya mbere yitwa Bararendeza dinarambabaza cyane. Izina ringora. Gutangira ntabibabwiye ntabwo mwazamenye ubundi we. Buriya izina mu nyumva niryo ndaryanga cyane. Iri zina ndaryanga rwose. Ari rya kabiri rya Agustin ndaryanga kuko nariheshejwe no kuzabona igituro. Irya mbere ryo nakaga karushijeho. Data agiye gucirira ikibwana hitwa mu Kabere muri komine Nyakinama. Agezeyo asanga ibibwana ntibyakuze ntibiri kureba, biracahumye ntibirabona amaso. Abisigayo. Ariko yari yagambiriye ko icyo kibwana nakizana. Aracita izina nitwa. Asanze bidakuze aragaruka asanga mama yabyaye. Ati rero buriya ibitekerezo byanje mbonye aho mbishira. Iryari izina ry'imbwa ribiri ry'umubwiriza hano. Kandi koko buriya reka mbabwire imibereho yanje nari nkwiye kwitwa izina ry'ububwa kuko ntabwo nagize imibereho ishimishije Imana n'abantu. Imana ishimwe kigiye gikwiriye kigeze yarampamagaye ngo mpindurirwe izina. Hari somo rijari nezeza ngo unesha nzamuha izina risha ritazwe n'iki. Ahari weho ufite izina ryiza iryo ntuzarihabwa. Ariko narumvise ngo abakera ngo izina ryiza ntiryabujije. Mbese muri mwe hari ufite izina riruta iryanjye? Uri kubona ko Yesu ataziriko ararihindura. Muri uyu mwanya tugiye kwiga ijambo rigufi rivuga ngo ministeri zabuza abakozi. Ministeri zitagira abakozi. Yesu yakinguye imiryango ngo twinjiremo tuje muri zo office gukora ariko abakozi ntibari binjira. Batoye imirongo kuri za ministeri hari Kigali. Batoye imirongo ku bigo by'amashuri basaba akazi. Yesu yatanze umurimo hano abantu ntibaje ngo baje muri biro gukora. Bibiliya nsigaye ndayisoma ikanezeza cyane. Bibiliya ni igitabo kigenda gikura muri jewe kiragenda kizamuka cyane. Nasomye ko Bibiliya ari igitabo kiresha n'umuntu wese. Urwego urimo kiba kiresha nawe. Kiragusanga kikagusangayo. Kikagukura hasi n'uburuho hasi mu bitekerezo byo hasi ukaba uri maraya uri umujura uri gisamba nkuko narindi Bibiliya ikagusanga mu bujura mu busambanyi mu buriganya mu bubesha. Ikazi karesha nawe igasa naho iri kubesha nayo ikazi karesha nawe ikakuzamura mu ntera aho wabugeze hose uzahasanga Bibiliya. Bibiliya rero yarantangaje. Hari ikintu Bibiliya nasomyemo ngi muri iminsi ndayibaza Bibiliya we nubu niri somo wari urifite. Reka dusome muri Mariko igice ca 3. Isomo ryanteye ubwoba abayobozi. Mariko igice ca 3 ni isomo ryantangaje cyane rintera ubwoba. Kanze nsome mwumva. Ndababaza akabazo maze kurisoma. Yongera kwinjira mu isinagogi asangamo umuntu unyunyutse ukuboko. Bagenza Yesu ngo barebe kamukiza ku isabato babona uko bamurega. Bagenza Yesu ngo barebe kamukiza ku isabato babona uko bagenza bate. Babona uko bamwizera babona uko bamurega. Abwira uwo muntu unyunyutse ukuboko ati haguruka uhagarare hagati mu bantu. Arababaza ati mbese amategeko yemera ko umuntu akora neza ku isabato cyangwa gukora nabi gukiza umuntu cyangwa kumwica? Bamusubiza ngo iki? Bibiliya yawe ivuga ngo iki? Baramwihorera. Baramusuzugura mu yandi magambo bamukubana zero. Baramwihorera. Ijambo kwihorera bitandukanye no guhora gusa. Ntabwo ari uguhora. Kwihorera. Umuntu umwe yarambwiye ngo aho guhamagara badashaka kwitaba bahamagara basinziriye. Iyugoda. Uko biri nubwo bombi batari kwitaba ariko baratandukanye. Guhamagara abatabishaka no guhamagara basinziriye koko bombi ntibarakwitaba ariko uko biri umwe akangutse yakwitaba. Baramwihorera. Umwami wanje abararanganya amaso
abararanganya mwamaso. Mariko 3 abararanganya mwamaso. Aravuga ati rambura ukuboko kwawe. Amaze kumuhita iyo tegeko arakurambura arakira. Uwo mwanya abafarisayo barasohoka bigira inama n'abaherode ngo babone uko bamwica. Maze Yesu n'abigishwa be barahava baja ku nyanja. Abantu benshi barabakurikira bavuye i Galilaya, abenshi baturutse i Yudaya, abi Yerusalemu, abi Idumaya, aho hakurya ya Yorodani nahereranye n'Itiro na Sidoni. Bumvise ibyo yakoze baza wari. Umurongo wa 9 abwira abigishwa be kugumisha ubwato butoya hafi ngo abantu batamubyiga, kuko yakirije benshi. Cyo cyatumye abari bafite ibyago bose bamugwiraho ngo bamukoreho. Bose baraje ngo bamukoreho. Hari somo rije ari ngora ari kuryumva. Abadayimoni nabo bamubonye bagenje bate? Abadayimoni nabo muri aba bantu benshi bari bahuruye ab'Itiro, Sidoni, Yerusalemu, hirya hino. Noneho hazamo n'abaki? Abadayimoni nabo bamubonye bagenza bate? Bamwikubita imbere, barataka cyane, batera hejuru, bati kumbe uri umwana w'iki? Ariko ubundi abaye ari wowe uri gukora amavuna, umbabarire cyane ntunsubize, ariko utekereze. Ariko turashira mu kinyabupfura twumva, dushire muri logique, twe kwirirwa turizera, dushire muri logique. Logique harya ni iki? No gushira mu gaciro. Reka dushire mu gaciro twumve. Ari abafarisayo n'abadayimoni, aba barabizera beza nabaye. Ujyanakereje ushize muri logique. Mureke twe kuja kureba Bibiliya, ahubwo dutekereze turebe igikorwa gikomeye kiri hari. Ari abafarisayo n'abadayimoni, ubabira gukora ivuna wahitamo abahigo bakubira bizeye. Ariko mumbabarire ntabwo ariko nigishije, ariko Bibiliya niko imbwiye. Abafarisayo baruhutse isabato, ariko nyiri isabato bari kumugenza ngo bamwice. Abadayimoni bo bari kumwamamaza bati uri umwana w'iki? Ndetse Yesu yabwiye abadayimoni atumva, umurongo wa 12 arabihanangiririza atumva mwikora ivuna mwirarika. Ntabwo ndabatuma, kuko ntabwo Yesu yigeze yemera ko abadayimoni bamubera intumwa. Arabihanangiriza, ariko banza wumve. Ariko se abadayimoni ko bashushe mu murimo bashaka kugenda kwamamaza izina Yesu akababuza, iyo atababuza babe baragarukira hafi. Oya mwebwoya. Ariko indirimbo yabo yari nziza, itandukanye n'iy'abafarisayo. Mbangiza ubwoba. Tekereze Yesu akurikiwe n'abantu utabasha kubara. 5,000 byamukurikiye, hari ibihumbi byari bigeya. Ariko Yesu nawe yateje umutekano muke mu gihugu. None se buriya aba bantu 5,000 byari byariye imigati ya Yesu bitashe bihaze, harya abafite za buranjuri aho Yesu yanyuze bari batanditse imigati, harya baraye bari guseka? Uko muri kubyumva umutega amatwi mushira muri logique. Aha hantu Yesu ahagije 5,000 byose biriye imigati, byose bitashe bihaze, utabariyemo abagore n'abana. Harya aho bari kunyura muri iryo soko ry'imigati, imigati yaguzwe, harya bene imigati basetse. Ariko muri gutegeza ko imigati ya Yesu niyo muri buranjori byabiri guhumura kimwe, byari biryoshe kimwe. Nta bandi bakiriya muzabona mushaka mwanure ayo mafuti dore imwe turayitahanye. Ariko kugira ngo buriya umururumba w'abantu baje bibana amacupa y'inzoga mu bukwe, buriya nta bice by'imigati bari batahanye. Harya yabimanyi by'imigati byamanyutse batari kugirwanira, harya uri kugira ngo byari ibintu byoroshe abanyamururumba nta dushashi bari uje mu migati. Rero nge mbona Yesu yateje umutekano muke mu gihugu. Harya ko tubonye bira bihumbi byose, bose bari bafite ibyago, abafite amakanseri, abafite inkorora, abafite ibisebe, abafite malaria, bose ko yabakijije. Harya ko bakize, umuganga azindukiye ku mubonero muri hospitale ategereje uwicaye kuri kese. Harya ku bitaro habayo kese, habayo kesiye barahari. Uwicaye kuri kese mu gitondo abarwayi bose ab'inkorora, ba malaria, ab'ibisebe bakurikiye nde Yesu, kandi bose batashe bakize bari kunyura ku bitaro.
washushe n'inshinge zanyu harya ubwo Yesu we abo mu bitaro yabahaye amahoro subwo ku mugonero hopitale. Hey, abari kubaka amazu bari kugenza bate bakeneye abakozi babandi bazindukira ku muhanda nyabuna. Hari ahantu iwacu hitwa kuri Mana mfasha, hazindukira abagore n'abagabo bafite udusuka n'uduposhoro, udupiyoshe, udutiyo, mu byita udutiyo n'ibitiyo. Ibitiyo ni ibiposhoro burya, ni ibiposhoro, ipiyoshe poshoro. Noneho abantu bose n'abakozi babandi ba Mana mfasha bose bakurikiye Yesu ware, nta mushomeri wasigaye ari gusenga imigati kaza, nta mpamvu yo kwirirwa turahangayika. Abazindukiye gushaka abakozi babasanzeho baraseka se. Ibyo bihumbi byinshi nibyo byabyaye umwuka. Noneho abigishwa intumwa za Yesu, ariko rero ibi bihumbi ziza miliyoni ze kudupfana ubusa. Niba koko uyu azaba umwami akwiriye guhirika leta y'Abaroma tugategeka, ishaka ryacu rimaze kugwira. Dore ibihumbi we, dore abagabo, dore abayobozi, dore abize, abatarize, abahanga, abatekinisiye, abubatsi, bose bari Yesu bamufashe gatatu gace nasomye bashaka kumwimika ngaba umwami. Hari naho babigiraga impaka Yesu atahari, batariko twumvikane ko leta iri hafi gushingwa. Murabona uzaba mukuru agakurikira Yesu ninde? Petero ati ni jewe. Hari ikindi mubaza? Hari ikintu murabaza se jewe? Ni jewe uzaba uri mukuru wanyu? Bati si kubera iki? Yuda ati no. Wiza ngahe? Ibyo ari byo byose Yuda tumva jewe ntabwo nshaka kuba ministre w'intebe, ariko muzaba w'imari wenda nibura. Wenda jewe dore akaragafukane wore warakizaniye ngo abaturiremo. Niyo mpamvu kuko menyere iby'umutungo nje niwo nize, jewe nzaba ministre w'iki w'imari, nzashingwa imisoro n'amahoro. Ndatoya da, jewe nzaba ubutabera. Barazigabana bakije impaka. Yesu araza aturutse hirya barahora. Mwemuretse araje. Abagira abakozi bakoresha, hari imvugo bakoresha ngo imvura iraguye. Bababwira ko umuyobozi mukuru aje, imvura yaguye bakabahoze. Umwe ati iraguye, mwemuretse turongera mukanya. Yesu arabare basanga baracahumagira impaka bahoze bajyamo. Arabareba, rya mwahoze murakora iki? Mwahoze muravuga ngo iki? Petero ati ntacyo, nta kibazo dufite. Yesu ati ndababwira ukuri yuko ushaka kuba mukuru muri mwe aje wakangahe w'inyuma, aje abamuto muri mwe. Umunsi umwe abaha ikizamine ngo barebe uzaba mukuru. Niko muri isaha rero ntagira utwoza ibirenge, giriye base toramazi bisume amutwoza ibirenge. Petero ati Yohana wakana natwoze. Yohana nawe ati ngewe rero ntabwo ibyo nabijyamo umuntu w'umusore, ntabwo nafata ibirenge by'abasaza. Ajya ngo ibirenge byo muri Rugabire byari ibirenge nk'ibi byanyu binoze, ndi kubona wagira ngo mwabisize verine. Byari ibirenge bisanzwe by'imyata, ibirenge by'umurobyi. Ibirenge bya Petero wari umurobyi wambaraga urushabure ari kuroba. Bose ibirenge babishira hejuru, bakeneye wabyoza habura n'umwe. Umwami wanje arahaguruka, abayogeje ibirenge byabo bantarabyoza. Bose imitima yabira gaho rero. Koza ibirenge bisobanura ngo uwaye umugaragu w'abandi. Ni wowe nsuzugurwira aho ngaho. Petero ati rero navumbuye rero ubwo agiye kuboza ibirenge, kuko ari nje mukuru rero uzabayobora. Ico nzaba kubitisha nje navumbuye ubwenge. Jewe aranyoza umutwe. Ico kiraba cerekanye ko nabafashe. Leta ndayifatira mu mutwe rwose, afata icyemezo. Yesu yuza ibirenge ararambika hariya, ibirenge ageze ku birenge bya Petero. Petero ati no, ashira yiki? Ashira umutwe he ku birenge. Yesu ati iki gihanga ni iki? Jewe uranyoza igihanga. Yesu ati igihanga ngo kimarire iki? Ko nshaka ibirenge byawe? Petero ati nje n'umutwe ko nzaba umuyobozi. Yesu ati iyi leta ntabwo kiyigiyemo, ndakwirukana. Ndakoza ibirenge nta sano mfitanye nawe. Ibirenge umutwe wawe urimo ibizira. Ndashaka koza ibirenge. Ibirenge ni umutima wawe. Dushaka kugutunganya Petero, ntunganye ibirenge byawe. Amaze kubaza ibirenge intambara ntiyashira, barakomeza bararwana. Nduzaba mukuru muri leta. Yuda akora propaganda ati nyabuna dore abantu babaye benshi, uyu muntu ni mumwimike abo umuyobozi wacu birangire. Ariko igitondo kimwe amaze imisi barwanira kumwimika. Yesu noneho asohoka atambuka nk'umwami, afata ya nkoni ya cami
yigonze hejuru inkoni y'umwungeri, atambuka nk'umwami, areba nk'umwami, avuga nk'umwami. Ikibaya cyuzuye abantu bose barareba. Petero ati kabaye. Yuda ati uyu ni umunsi wa guverinoma. Mwamubonye? Bati twarebye. Aratambuka nk'umwami. Ibiganiro byashize, ibyivuga butumwa byashize, kurarika abashitsi bashize, barahibereye bihumbi n'ibihumbi. Ngizuba ryari rirashe risa neza mu mirasire myiza kandi nejeje. Icyo gitondo cyari cyo kwimikwa k'ubwami koko. Babona Yesu azamutse umusozi kubera ko abantu ari benshi. None hazamutse umusozi, baramukurikira, baramwegera. Noneho Yesu akora umuhango wa cami wo kwimika ubwami. Ijambo yaragiye kuvuga, arivuga yicaye, aricara. Bose mu mitima yabo bati kabaye, leta irashinzwe, birabaye. Amaze kwicara, Matayo igice cya 5, Yesu abonye abantu ari benshi, azamuka umusozi, aricara. Agenza ate? Aricara. Amaze kwicara, abigishwa be nabo batumva. Rero umuntu wese yicare muri ministeri ye, umuntu wese wicegera. Bibiliya ngo bose baramwegera, bicara bakurikiranye uko batekereza, barakurikirana. Buri wese uko abitekereza, nyamara ntarenga. Baramwegera, bicarana nawe. Noneho aterura amagambo yo gutangaza leta. Ministeri ya mbere yatangaje, atangaza ministeri ya mbere. Mwumve ministeri ya mbere. Abantu bategereje ijambo ry'umukuru wakuyeho leta y'Abaroma, agiye kwimika leta nshya. Abaroma kabo karabaye, ibyabo bigiye gukomera. Ministeri ya mbere irenze izindi zose, umuntu agiye kwinjiramo. Yesu araterura ati hahirwa abakene mu mitima yabo, hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Mbega ministeri y'ubukene. Wari urangamiye ministeri ya mbere yubika igihango. Iyi ni inzira yijamo ministeri y'abakene. Ninde witeguye kuyinjiramo? Hahirwa abakene hehe mu mitima yabo. Sa ministeri ntabara yijamo. Ministeri y'ubukene ngo mu mutima. Ikatureke twumve. Ayindi sigaye inyuma se. Ministeri kurikiyeho, hahirwa abashavuye kuko aribo bazaho. Ministeri y'abashavu murayijamo. Arazikingura ministeri ya mbere ni y'ubukene, iya kabiri ni y'ishavu. Uzi kandi iyi guverinoma y'ishavu. Hahirwa abashavuye, hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Uzi kandi none ziko twashavuye, Abaroma ko badushavuje. Iki kibuye ko cadushavuje, ishavu ryo kuri Ngoma, umuhanda wa Ngoma, izuba rya Ngoma, akazi gake kangoma, inzara. Hahirwa abashavura kuko aribo bazagenza bate. Abo nibo bazahozwa. Ariko si ministeri y'abashavuye yo n'indura yijya mu Petero cinjira rero. Ubundi usanzwe uri umukene. Oya Petero atoya, iyanje ntiyari yaza. Ministeri ikurikira y'abashavuye, hahirwa. Ariko turi kujyana se? Birayanje n'izanyu biri kumwe. Izi ministeri Yesu ari gushinga se zimaze kubona binjira bangahe? Mbese mwinjiye? Iyawe wayicakiye se? Hahirwa abagwaneza kuko aribo bazagizwa bate. Bazahabwa isi? Nibwo bazahabwa isi yose. Abagwa? Akangubwira inshuti yanje kugwa neza muri iki gihe. Iyi ministeri uramutse uyinjiyemo, are umugwaneza w'umwarimu, umugwaneza w'umudiregiteri, umugwaneza w'umucuruzi, nkayihera kadeni, umugwaneza w'umuganga, umugwaneza w'umutegetsi, umuyobozi w'umugwaneza. Ministeri y'ubugwaneza iragoye muri iki gihe. Ministeri yo kugwa neza, ahantu hose ukagwa neza, kugwira neza. Abantu bo muri iki gihe ni ukwikoraho. Benshi baguye neza, bahuye n'amakuba. Ariko hahirwa abagwa neza kuko ari bazahabwa isi nshya. Kugwa neza. Ntabwo ministeri y'ubugwaneza yanejeje abantu bari bakikije iteraniro aho ngaho. Hahirwa abagwa neza kuko ari bazahabwa isi nshya. Mujye murakagerekaho, nibo bazahabwa isi nshya.
hahirwa abagwaneza nibo bazahabwa isi. Kandi ntabwo Petero na Yohana n'abagenzi be bishimiye kujya muri minisiteri y'ubugwaneza. Yohana we cyari kizira. Kandi ati hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko nibo bazahazwa. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko abo bazahazwa, bazahabwa ibibahagije, nibo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazagenza bati, nibo bazazigirirwa. Reka mbabwire inshuti zanjye, niba hari umutwaro uremereye muri iki gihe n'imbabazi. Ubu ngugira kangahe? Aka ni kangahe? Nishyura kangahe? Nihaniye kangahe? Nihanganye kangahe? Wabariye kangahe? Unyambuye kangahe? Kushije kangahe? Ngutelefoniye kangahe? Yewe. Hahirwa abanyambabazi, hahirwa abarenganirijwe gukiranuka, bazize ibyo gukiranuka. Ni abanyamahirwe barenganirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Yesu agiye kureba asanga nta n'umwe wemeye kwinjira muri izo minisiteri. Yabwiye rubanda bose ayo magambo, nta n'umwe wemeye kwinjiramo. Ageze aho babandi bamwegereye bati, namwe nta muzavira mwaho, minisiteri yanyu irahari, minisiteri ihambaye. Wowe Petero na Yohana, namwe minisiteri yanyu irahari, ntakuka ntavuguruzwa, nta uzayibateraho. Murongo wa 11, minisiteri ihebuje izindi zose, iyo bagiye kuyigabana bayemera batayemera, iyo barayihabwa rwose ni yabo. Murongo wa 11, namwe nta muzavira mwaho, mwebwe abangikije. Arabahindukira babwira, namwe muzahirwa ubwo bazabatuka. Abatuka. Iyi minisiteri ntabwo yari ireba babandi gusa rusange, ni umwihariko wabo. Namwe mwebwe abanyicaye iruhande, namwe muzagenda mute? Ntabwo muzavira mwaho, nimugire ngo nabaretse. Namwe muzahirwa ubwo bazagenza bate? Ubwo bazabatuka, bakabagenza bate? Bakabarenganya, hanyuma bakababeshera. Ibingana iki? Bagenza bate? Muzakora iki? Mugenza mute? Kubera iki? Zingana zite? Ariko hari uwo bari batuka ahangaha, igitutsi kugutuka. Hari umugore wari ukumbwe yatumva wa muyobozi we nti yari afite inkovu mu maso. Wabaye iki? N'umugabo wankubise. N'umugabo wagukubise ko yari akwishe, atereka nkubise. Yankubise yanageje. Ariko nkubwira muyobozi, nubwo yankubise, reka nkubwire icyo namukoreye. Namututse, ndongera ndamutuka, nawe yatukuye. Namututse ndamutukuza. Wamututse, none nawe wamututse ngwiki. Yambwiye atereka nkubwire, izi nkoni zanje, izi nkovu zizashira. Ariko ibitutsi namututse ntabwo azabishira, azahora arabyumva. Yesu ati, namwe muzahirwa ubwo bazagenza bate? Umuntu umwe yarandutse mu minsi ishize, yarandutse rwose abishaka n'ubugome. Hariho ngenda umwana mbetse ku gare nk'aba bitwa abanyonzi, afuze inzogera, abagabo bikoreye agasheni mu muhanda bangagwigama. Aravuze inzogera dereri uswe. Mwana arabakwepa aje kunyura hirya hafi gare dukubita kuri borodire hasi. Ntawembwira umwana shaho hagarara, abagabo mubaza ikibazo. Mwana afunga igare arahagara, va ku gare na karuvati rwose, kabarebe ko mfite na gaciro rwose, bategura kuvugana n'umwana. Bagabo, ntabwo mufite impungenge yitwa umuhanda mwawufashe n'uwanyu mwenyine. Umwe muri barandeye bati, niko wacirimarima wowe hari wakubije kurimarima ngushyushya? Mweye mundu bahamagara pasitoro buri munsi, muyobozi wa buri munsi. None ngeze kuri nivo uyu mugabo arishe ndiye baba we. Banakuye telefone mvuga ntiye we, hagarara ngwereke cyahe mpamagare polisi zije mwibaza hano, nakanda nimero za polisi. No. Telefone itarasona bwa mbere
numvise ijwi rimpamagara rindi naryo rintu koko se ntabwo uri kirimo arimo koko none se ko byavuzwe ngo muzahirwa niba bagenda bate Yesu yaravuze ngo bazatelefone polisi uhamagaye nkande ntarasona ndakupa ndemeye mwana bayi kirimo arimo rwose namwe muzahirwa uko bazagenza bate henga rugucike utanamututse uvuge nabi ukurusha ububasha wenda anabiceke gusa abiceke gusa kubigenza gute no ndashaka kumenya icyo mwavugaga uramutse umenye ko bagututse namwe muzahirwa uko bazagenza bate bakababeshera bakabagenza bate yo bakubesheye we babaye we no apana no kumbeshera bakababeshera ibibi bingahe byinshi zanezerwe kuko ingorano zanyu zizaba ari nyinshi mu ijuru mbega umwanya w'umunezero ndibaza impamvu Yesu ahamagara abantu ngo abinjize muri uyu murimo ukomeye cyane wo kwezwa no guhinduka hari umugabo umwe wamusanze aramwegera muzabisanga muri Yohana 8 aravuga ati data buje ndagukurikira aho urajya hose Isamubwira ati wowe bari ingunzu zifite imyobo yo kubamo nibyagurutse mu kirere bifite aho biragarukira nje umwana w'umuntu simfite kurambika umusaya wankurikira nkaguha iki undati jewe wanshize mu bare gukurikira ariko data yapfuye ntabwo ndazi ngiye kubanza nahamba data ariko kuguhamba se kwari ukubanza yafata imirage yo kwasa ntabwo ari ukumuhamba gusa iso w'umukene ntagapfa iso w'umukene ntakagenza ati ariko aba basaza biba hari utuntu barundarunze kuva kera ariko bagifite ibyangombwa babishakazemo bacu inyuma yabo hari abari gusenga batayikoma abandi bari kugenda ababo reka mbanze je kumuhamba ngaba nibyo yaratunze byose nzabona kuza ngo ukurikire Yesu aramubwira ati byihorere reka bapfuye bahambe iki hari abapfuye kabiri ko barapfuye ufite n'abapfuye Bibiliya yanje izimbwira amagambo atanga byihorere reka bapfuye bihambira abagenje bate hari abapfuye bahagaze bahambwa bahagaze uko nukubura Imana ariko Yesu aradusaba kwinjira muri biriya byiringiro aradusaba kwinjiramo kandi niwe batubanjirije ziriya ministeri zose Yesu yari umugwaneza Yesu yahoranaga ishavu n'intimba Yesu yahoranaga inzara yagakiza kabanyabyaha Yesu yari umugwaneza Yesu yararenganijwe Yesu yatutswe byinshi kandi ayo mahirwe yagabanya ikaruvari arashaka kuyadusaranganya twese mwese ni bangahe bashaka gufata muri izi ministeri imwe ushaka gufata imwe nagira imwe gusa ntabwo urazifata zose imwe irahagije reka muri uyu mwanya ibi byiringiro bibaka imitima yacu no kwinjira muri uyu munezero wa Yesu biba umugabane wacu iteka ryose kubwa Yesu umukiza wacu amen.